alhamdulillah ya alamin na alamini a gushin jizguwa ne Allah subhanahu wa ta'ala amaro ya sha ne bi gure kalbi Muhammad ikun nima na muhammadu wa ibn qayyim rahmatullahi Alayhi. ma ji wa dawa atuzani waddawa ato zane bine umuislamu yin binne kure umuislamu asabwa gutera umugongo kubera ko nta kindi iyo aguye kimwe muri ibyo ngibyo kiramurimbura bagaraguha imana nk'uko twakunze kubivuga izi haditi z'umwimana muhammadisirawahu ariy'ubusiramu ni umw'imana yazivuze kugira ngo dutinye iboneka yimu rahmatu w'uruhu ariy azituzanira muri iki gitabo cy'indwara na buri muti kugira ngo dutinye kubera ko indwara ikomeye ni indwara y'ibyaha indwara igira ingaruka ku mubiri w'umuntu ikagira ingaruka kuri peresonarite y'umuntu sharisiye yiwe muzababona abasambanyi nta peresonarite bagira muzababona abona abanyw'ibitabi uburanga bwijimye ubona ahora asa afite nk'ikintu cy'isoni muzayibona umuntu urara mu byaha n'ubundi abyuka mu gitondo na sudarine rohe yisuzuguritse yumva asuzuguritse umuntu w'umunyabyaha ahora n'ikintu cy'icyoba kabone aba afite ingabo zihambaye ariko ahora ahubangana muri we kuri iyo mpamvu ubuzima nyabwo ni ukuba kure ibyaha yatuzaniye hadithi ya mwadi ibonjabari aho atubwira ati awusani rasuru laha isararah ariyiyosilamu yampaye impanuro yampaye umurage inyuma y'imana mahammad salawati wa salamu ariye umurage wa mbere yarambwiye ra turi kubiri ra ji uramenye ntuzabangikanye imana n'icyo aricyo cyose uramenye ntuzabangikanye imana na rimwe wa inkotarita awuhorerekita kabone niyo wakwicwa cyangwa se ugatwikwa cyangwa se ugashyirwa mu muriro kabone niyo wakwicwa cyangwa ugashyirwa mu muriro nama iyi ni imani kamali ni imani yuzuye ni imani yo ku rwego rwo hejuru uramenye ntuzabangikanye imana ntuzafate amasengesho yawe ntuzafate ibisigizo wagasigijemo imana ikuzo wagahaye imana ntuzagire icyo aricyo cyose wasimbuza imana muri wowe kabone n'iyo waba ugiye kwicwa cyangwa se ugiye gutwikwa ariko se natwe koko niko bimeze niba dufata abana bacu tukabagurisha mu mashuri yaya ntituzi neza ko bazajya kubagikanye imana ko bazajya gutakambira yezu yizukirisitu amashuri tuzi neza ko atazaho uburenganzira abana bacu gusaya amashuri tuzi neza ko azahamagara abana bacu afite bumu akabahamagara ubusambanyi imiziki n'ibindi byose ubu uyu murage hari aho tugana na wo rimwe impano muhammadisirawaho ariy'uwasilamu igihe mwari igira iti ra dushishikira ibiri a ntuzabangikanye imana na rimwe wacu hotelita awuhorereta kabone niyo byabigeze ku rwego ko bagiye kukwica cyangwa se bagiye kugutwika ntabwo ubusanzwe idini ryatwemereye ko hahandi ushizweho imbunda kugira ngo hakane ubona ko ijana ku ijana bari bukwice ushobora kuba wahakana ku rurimi ariko imani yawe yuzuye igituza nkuko ariho hantu hatariho utubwira ngo ni koranigira ati manika nimba di iyi naho wa wundi uzahakana imana nyuma yuko yamaze kwemera agahakana ku rurimi rwe ahakana imana iri ra mani ukiri ha mani wa wundi uzahakana imana nimba di iyi nyuma yuko yamaze kuba umwemera nyuma yuko yamaze kuba umwemera uyu nguyu we arahakanye nyuma yuko yamaze kuba umwemera ahakanye nyabyo kora aneka tubwite iri rama ukiri hawa karibuhumutuma inu biri imana uretse wa wundi uzashyirwaho agahato uzafatirwaho imbunda uzafatirwaho inkota uzafatirwaho ko agiye kujugunwa mu muriro ariko umutima we utuje muri iman akaba yahakana kubwo gutinya urupfu cyangwa se kugira ngo arokore na siye kugira ngo yirokore ahangaha biremewe nk'uko byanagaragaye muri adi ti yindi y'umwemana mu madisobanuro asiramu igira iti ella manisitopela keretseho abantu washyizweho inkota cyangwa se bafatiye inkota bashyizweho agato kugira ngo abe yakana ariko ahangaha imana nyayo yo ku rwego rwo hejuru iyo bibaye ngombwa uzira iyi yawe ari nayo imana yo ku rwego rwo hejuru iyo wemeye ugapfa kubera aho hantu hatahara abamarika barakwakira mu ijuru ritatse imigezi ritatse n'ubusitani buhambaye natwo ushirikwira uramenye ntuzabangikanye imana uramenye ntuzashore abana bayo mwibangikanye imana iyo mvuga gushora abana mwibangikanye imana sinishatse kuvuga ko kuba twahitamo bamwe mu bana bakiga mu mashuri ya gikirisitu kugira ngo batuzane ubumenyi ariko twizeye yuko nayimani zabo zakomeza gusigasirwa batazava kuri gahunda sinishatse kuvuga ko ibyo bitemewe kuba umuntu yakwiga mu mashuri ya gikirisitu ntibivuga ko bitemewe biremewe ariko twabanje kurebera hamwe ko imani iz’abana zizakomeza kubera ko biteye agahinda iyo umubyeyi yinjiye kwa direkiteri w'umupadiri w'ikigo akamubwira ati ''umva twebwe ahangaha umwana ni mu rusengero twebwe ahangaha umwana ni mu miziki twebwe ahangaha umwana agomba kwitwara gutya akamwereka ibintu biri kure umwana we ntabwo wemerewe gusara umwana ntiyemerewe gufunga nk'ubu akaba yabyemera ni ikibazo gikomeye cyane noneho bigakubitana gusuzugurika ijana ku ijana iyo ufata umwana ukamujyana muri écoles berge ukamujyana muri écoles francaise amashuri yigenga watanzeho amafaranga menshi nabwo ugatakaza idindi ukabura itari ku mwana tuzambara ijambo ukabyemera umwana aza kubera iki bayisilamu iyi zirira iyi aka gasuzuguro dukubitwa ni ukubera iki ese ntimubona ko ari two tubigiramo uruhare dusabe Allah dusabwa supanuwatara atuyobore kandi aduhe igihagara abayisilamu idini ni idini idini ntabwo tugomba kurivaho kandi ntawe tubangamiye haba kuri leta yacu ntawe tubangamiye muri izo nyungu twifuza hanga kuri isi ariko tuzishake dufite peresonanete dufite icyubahiro cy'uko turi abayisilamu kandi tuzazigere ku bushobozi bw'ibitekerezo ahantu hatara cyane ko igihugu cyacu gifite ubuyobozi buri siri ubuyobozi bukunda abaturage butavangura butareba umuyisilamu cyangwa se umukilisitu buri wese yisanzuye mu guharanira ukuri kwe n'ibyo ashaka kuri iyo mpamvu bayisilamu bavandimwe ibi bintu tujye tubitekerezaho kubera ko nta kintu dufite gihenze nk'iyi karima iraha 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 nk'iri dini adahita duha igihugu cyiza rero dukoreshe amahirwe twahawe kugira ngo iyi karima tira iraherewa ibi imbuto twerera abandi tunagaragariza abantu ko tuyikomeye kubera ko ariyo iha abantu kugira ubuzima bwiza reka dukomeze indi nama ya kabiri aramubwira ati wa ra ta na wa in amaraka andi ruhuruja ane wa manika iya kabiri ntuzacu ukubiri n'ababyeyi bawe uramenye ntuza kuba hafi y'ababyeyi bawe uzagire neza ababyeyi bawe uzumvire ababyeyi bawe cyangwa se inkokoko iyo tuvuze ikintu cyitwa inkokoko abanyarwanda bashaka kugisobanura nko gusuzugura ababyeyi gusa ariko gusuzugura usuzugura wa wundi bagusabye mu cyaro rero icyitwa esani ruwari deyini kugira neza ababyeyi kwitura ineza ababyeyi kubanira neza ababyeyi ntabwo ari ukubazanira amakado ntabwo ari ukubaha amafaranga harimo kumutinya kumwubaha rimwe na rimwe kutamusubiza kwa kundi twubaha abayobozi yavuga ngo yesa yani ababyeyi ni uko twakagombye kuba abantu ariko turi hehe turi hehe noneho aho bijya gupfira usanga umwana umubaza izina ntakubwira izina rye nirya se akakubwira izina rye gusa yani ni umuco twarezwemo gutakaza icyubahiro no gutakaza izina ry'ababyeyi umwana agitangira kuvuka ubusanzwe umuco wa w'akisilamu umwana iyo bamubajije izina rye baba bashatse kumubaza n'izina ry'umubyeyi we kuko umwana amenyekana kubera umubyeyi ariko twe none kubera abanzi bo kurwanya umuco wa faransa baje kudukoroniza badukuyemo icyo kintu cyo kubaha ababyeyi icyo kintu cyo kumva ko umwana n'umubyeyi hari rerasi ikomeye umubyeyi w'umunyarwanda arashingira umwana bakaba babyara bo umwana arashingirwa akababyara nyabo n'ababyeyi be azagende yimenye ni ikibazo mu gihe mu bisilamu nkuko tubikesha kose ya amurubanira hasi ashingira umwana we mu gitondo mu gitondo akajya kubaza umukazana bite umwana wanjye mu banyamute ameze ate bite bimeze bite kugira ngo amenye ko urugo uyu muryango yifuza uzaza ari umuryango uzamugirira akamaro ariko turi hehe aramubwira ati rero warataho hano warideyi uramenye ntuzacu ukubiri n'ababyeyi bawe kabone n'iyo waba utegekwa baba bagutegeka kuba watandukana n'umugore wawe n'umutungo wawe aha ngaha tuhasobanukirwe neza ntibyari umubyeyi yumvirwa ko umuntu yatandukana n'umugore we ni igihe umubyeyi ashingiye ku bimenyetso ashingiye ku idini nk'uko byagaragaye kuri amara abiri na tatu tatu biragaragara ntiyategetse umwana we ko atandukana n'umugore we umwana arabikora yumvira papa we kubera iki uwo mwana arimo aramwakatambi hari ibyo yari ashingiyeho bishingiye ku idini igihe umubyeyi rero abigusabye ubona ko umugore n'ubundi ntabwo ari ku idini mubyeyi arimo aragusaba ko mutandukana wemerewe kuba mwatandukana wemerewe kuba mwatandukana umubyeyi arimo arakubuza kurongorwa na furani bitewe nuko cyangwa se kurongora furani bitewe nuko ibyo avuga bishingiye ku idini uyu unyuranyije nawe byanze bikunze ubona umuvumo mubi uturutse ku mubyeyi n'uwo muvumo uturutse kwa Allah abasobanahu watahari kuri iyo mpamvu aratubwira ati muri iyi mpande ni kamari nuko cya kindi imani yuzuye nuko umubyeyi icyo agusaba iyo ubona gifite inyungu atari ba babyeyi agusaba gutandukana n'umugore kubera ko yanga n'umugore we kuko afite idini yani yangu icyo yangira umugore wayo ni uko ari umunyedini uyu mubyeyi we ntabwo ushobora kumwumvira ntabwo bikwiye umubyeyi nk'uyu nguyu ababyeyi nk'abo ngabo adasobanukana amatara abayobore abashyire kuri gahunda nyine kubera ko rimwe na rimwe bararengera dusabwe iteka adasobanukana amatara ko yabashyira kuri gahunda ye akatubwira ati waratapanawari dayika uramenye ntuzasuzugure ababyeyi bawe uramenye ujye wumvira ababyeyi bawe kabone niba bagutegeka kuba watandukana n'umugore wawe n'umutungo wawe icyitwa umutungo cyo umwe mu bagabo yaje kurengera umwemana muhammadisirawu wa hasi na mpamvu ati yarasura allaha papa wanjye ako ntunze kose ibyanjye umutungo wanjye wumazeho ntacyo ntunga usibye ko aba acyifuza'' arasura urusiro wa hasi na mpamvu agiye ati anta mpamvu ukare abika wowe ni ibyawe muri muri ibya muri abaso reka ariko tubivuga muri abaso wowe ni ibyawe muri abaso'' wowe n'ibyawe muri umutungo wa papa aha ngaha biba biteye agahinda nge iyo ngarutse none nkareba abahujaji twakira baje gukora hijya basize ababyeyi babo barwaye babuze imiti basize ababyeyi babo inzu zigiye kugwaho basize ababyeyi babo bagiye kwicwa n'inzara umuntu haje akaza yiyemera ngo akoze gukora hijya ya kabiri hijya ya mbere inarira iri diyi n'isinzi aho riva abayisilamu iri dini n'isinzi aho turyiga ababyeyi badufiteho ukuri nk'uko abana bacu abagore bacu badufiteho ukuri igihe ugiye kurya utekereza ese papa yariye mama yariye igihe ugiye gutanga iposho ujye utekereza ese naritanze no mu rugo naritanze kwa papa naritanze kwa mama inama bakuru bawe na ba bo birumvikana si ngombwa ntabwo bategetswe ariko papa na mama bari mu nshingano zawe urabona ko amazi yumva ikote mu kujya gutanga uhera ku babyeyi mu kujya gutanga uhera ku babyeyi mugaragu wa utazi ababyeyi bari munsi y'inshingano zawe iyo abantu ugomba kugaburira ariko turi hehe turi hehe agakomeza ku nama ya gatatu agira ati wa ra ta turu kanasarahatana makutubamo ta midana uramenye ntuzatakaze isara imwe mu isara wategetswe abayisilamu abantu bitewe n'akazi ngo bakora muri banki bakora mu nzego za leta bakora aho bakora baratakaza isara imwe ebyiri rimwe na rimwe umuntu ugasanga agiye gufata avuri na rasuri na mpamvu abinanisha agiye kubifatanya ngo ni uko yari mu nama iyo nama ubu koko uramutse wabiteguye cyangwa se nyiri kuguha ako kazi azi ko wubaha isengesho kumusaba iminota icumi yo gufatanya avuri na ra bitewe nuko inama ari inama yari inama ikenewe inama iri ngombwa inama y'urwego udashobora kuburamo kuba wafatanya avuri na ra iminota irindwi nkuko wajya kuri tuwarete n'ubundi igatindamo iminota irindwi uyu mwanya yawe ukwima ولا تتركن صلاة مكتوبة متعمدا، ومن ينو ذلك الصلاة إمني إمني أوبي إبيا وجهه، فإن من ترك صلاة مكتوبة متعمدا فقد برأ منه ذمة الله. كوراكو أمونو أو تشيكا إمني. نصالة, نصالة زاتا جيتكو. أكور وهو سكيرتي، أكور uburokozi bwa Allah rurisobanuwatari akurwaho ingabo y'uwiteka rurisobanuwatari aratereranwa niba isaha rimwe iba impamvu yuko utereranwa ese ako kazi gatuma ako kazi gatuma ureka isaha imwe ebyiri eshatu ukabana na ukwezi kose umwaka ntabwo ubona impamvu n'ibibazo n'amakuba ufite mu rugo rwawe mu bana bawe mu kazi kawe kuba riteretse kuba warabaye nk'isipanayisi utajya uruhuka ubaye nk'umuntu uhangayitse uhangayikijwe n'ibyubahiro uhangayikijwe n'amafaranga ibyo ntabwo ubibona iyo niyo mpamvu ubona isi yacu yabuze baraka ingo zacu zabuze baraka abana tubyara batunanira abana barimo badufatira y’inkota abana barimo baradutuka abana urimo uramuhamagara ntakwita kuri telefoni kubera ko umwana yamaze kukubera ikigerageze amaze kukubera umuvumu umuvumu bitewe n'ibyo wamurege wamurezemo bitewe n'uko wamureze bitewe nawe icyo cyaha ukoreshereze uwiteka urasobanura nawe watahara inama ya kane akatubwira ati waratashirebana hamuranye uramenye ntuzanywe inzoga inahura asukura fahisha kubera ko niwe nyina w'ibyaha niwe nyina w'ibyaha iyo nzoga kuyinywa ni nyina w'ibyaha ni nyina w'amakuba yose biragoye kugira ngo umunywe inzoga azabi hatari umusambanyi azabi hatabyina imiziki azabi negura mu byicaro binegura azabiho rimwe na rimwe ashobora kugera ku rwego rwo kuba yasambanya akagira n'igitekerezo cyo gukuramo inda kubera icyaha cyo kunzoga wa iya mu kuri uzirinde ibyaha iyi ni inama ya gatanu ntibembiye ko nayo iriho wa iya karimasiya uzirinde ibyaha fa eni na tatu she do kubera ko ibyaha ibyaha bikumanurira ibyaha bikugezaho uburakari bw'ibitekano supanu ni impamvu yuko uba mu burakari bwawe ari ubatabara kwatahana ibyaha ibyaha abayisilamu niba tunabifite tubyiture kubera ko ni imizigo uzarare uri mu byaha ubyuke uzumva usa nk'uremerewe mu mutwe utari areze mu gituza cyawe ibyaha ibyo ngibyo wumva tujye tubyitura hakiri kare na kuri lokomu hapaini mwese muri abanyabyaha kurira uko muhatwa mwese muri abanyabyaha twese turi abanyabyaha ariko umunyabyaha mwiza ni wa wundi ukora icyaha akibwa ko yagikoze akajya kwicuza kwa mbasub hano ngo batahane cyane ko ntabwo turabamareka tugomba gukosa ariko igihe dukosheje tujye twihutira kugarukira uwiteka mbasub hano batahane saba mbasub hano batahane ko yakomeza kuduha izi nyigisho zikatugirira akamaro nsaba allah subhanahu wa ta'ala ko yabishimira nanjye akanyishimira